Kanjye kureba icyo kurya nuko mba ndere hatari. Ariko kanjye gushaka imboga z'abatindi mayi none. Gushimwe Mana w'utugabane ibyiza byo kuri uyu munsi. Kanjye gushaka n'agashokora. Nkabika none se ariko ntariya ni kure. Dore bino byatsi byose nakareka nkongere no kuzambuka ahangaha dore yange kuze. Ishimiwe Mana hugiye ibyo kurya byiza ukagaburira abatindi byose. Mana ishimwe rwose wowe watugaburiye bino biryo byiza. Ariko nta kibazo ndagera mu rugo maze mbiteke. Mana uzadutabara. Ishimwe Mana kuko ushobora byose. Hano wakoze imirimo n'ibitangaza. Nabonaga hariya mu cyumba cyanjye nzarutegereza ako kuko nta keza k'abatindi yabuze icyo ajya none yagiye no kunyibira n'imishogoro ariko reka nze turabonana uyu munsi ewe nzarutegereza kuko ndakwica ewe. Ariko ninde urimo umvugira inyuma y'urugo? Ariko uri kuvuga ngo ninde uri kukuvugira inyuma y'urugo? Ibyo bintu wankoreye ntabwo ubizi. Jewe nagukoreye ibiki? Ibitoki byanjye warabimaze none wagiye n'ibishyimbo byanjye n'amababi utangiye kuyarya. Jewe nzawutegeza ujya kundega jewe nzategeza tegeza ko Imana ntabana uragira uza kujya kuntegeza. Ni akeza kazaba ku batindi. Ahubwo njyewe uri kubona njyewe urimo unantinze gira vuba akuzanira utuzi itunganyirize agafuko kanjye Imana nkwiye kuri ubu. Umunsi ubundi bino bintu ubundi ubijya gute? Wikoraho. Ukuntu bimeze. Umva uyu ni umuceri Imana yanteganyirije. Nese ubundi reka nkubaze. Aka ni akarisho kacu ariko bita akajumba kazamura abana bari mu binani. Ariko noneho abatindi baragwira. Iyi ni isabune nzajya ntorabisha maze kurya kugira ngo ntazajya njya za mikorobi n'izindi ndwara zishobora kunyangiriza ubuzima nubwo cyane inzara yarangije udashyira igihe kimwe tugenda ingana icyo so nambaye yabaye gutya nzarutegereza nzashyira nambaye n'ikoti ndakaruvanga ahubwo genda. Nabo bararutanze ariko Genda, se genda, genda, kuzana amazi, reka manze genda. Nakubwira ijambo rimwe ubundi wabuze na bitatu byo kuguramo inyama. Genda nashakire. N'umuceri warawubuze se. Tuzi nitekere ibyo kurya. Nta cyiza kiba ku batindi. Uraho neza ho, uraho. Ariko ndabona none usigaye bwose warazanye n'igikame. Ntabwo nyine rwose atangira. Ariko noneho wari Ubu nsigaye meze neza, Imana isigaye rwose yarampaye nanjye. Ariko rero njyewe nagwishije cyane muri ino minsi hariya dufite ngo nzarutegereza iyo gategereza iminsi aranzengereje neza. Nzarutegereza yakugiza. Njyewe ndi umubosi rwose ariko nzarutegereza yahereye agacira ibitoki none yageze no mu bishyimbo byanjye n'ibibabi byabyo ngo agiye kubiteka ibibabi by'ibishyimbo babiteka. Ariko se ubundi reka nkubaze, nzarutegereza ubona ari we wigeze kuriya twese buriya ni hariya twapfa. Ni ubunyanda afite. Akuye amaboko mu mufuka ubundi akagenda agafata isuka agahinga yakira nkanjye. Reka nkubwire, nzarutegereza buriya mwikorera ukumva. Impamvu Nimba ari udushyimbo yagiye tumurekere turiya kuko ufite imitungo yewe myinshi. None impamvu utangiye bivuga ni uko muri abatindi kimwe nawe. Turi abatindi. Nawe ntabwo nakongera kumvikana nawe. Yewe, nimba ubyanze, ngaho genda, tuzahozwa n'Imana. Yewe, abatindi niko muba. Ariko none wavuye mu kwiba, none warasaze burundu. Kibazo maze Zamuka. Burize. Bagira ngo bamutegere, ariko abatindi nta nubwo bagira umugabo hanze. Ndamutindi, ndamutindi. Ntabwo nabigutwambira. Ungize iki kwe? Ariko se koko abatindi bo muri umuntu muzima ajya gukarabira mu mutwe? Dore buriya nizere kuva mu nzira igihe nikire kwita genda umuti nzakira, nizeye ko nzakira. Yewe, ubwo bukire bwarasimbuwe. Mwambare buri gihe, buri munsi muzajya muza musange ndimo ndi nitekera. Ibyo bicaba byawe. Cyo buretse muvuge muti ngo agiye kurya umushogoro. Ariko se none Kandi umushogoro ni muri uwanjye. mu biki none? None musanze ndimo nditekera. Bike Muravuga ngo byawe, cyuburetse mugabo, cyuburetse vuba, ni ikihe kibazo mufite hano? Ariko se uyu mutindi yaranyobeye, manza asigaye yarasaze. Ikibazo njyewe ni bano bakora baraza agatanga nditekeye imishogoro yanjye, akaza ngo imiceri Ariko ireze. Nawe reka nkubwire rero. Oya, ntabwo Ibyo ukora ni ibyo, ntabwo ari byo. None ibyo nkora bitari byo ni ibi? Impamvu Umuntu w'umutindi nk'uyu. Ufite imiceri, ndakeka no ku ikofi buriya wakoze ikofi. No kwikofi ndayafite, uzi amafaranga. Warayikoze ikofi, ibyo ndabyemera. Cyane. None se uwo wamuhaye, reba uyu mupira yambaye, ntabwo ubona ukuntu usa? Ahubwo we kunyegereza impande no muri kuntuka. None se wamuhaye amafaranga akajya no kugura isabune bwanyu? Isabune se, isabune? Ubundi abatindi bagomba gupfa ari abatindi. Abaye amafaranga yanjye yagera kujya apfusha ubusa ngo ndi kuyamuha, namureka. N'ubundi nawe mumeze kimwe. Reka. Reka mbareke. Okay, yewe nzaruke, ihangane rwose, nubwo uriya mugabo akomeza kugukeneye. Ni bene wanyu. Ihangane, ihangane. Jyana, ni bene wanyu. Buriya njye ntaho duhuriye, ntaho Nakubwiza duhuriye. ukuri. Dore Genda n'ubu, Ndaruke. genda burize niryamire, genda. Wenda Mbabarira, kugenda please, rwose. please, Wenda please. kagufasha. Mbabarira, please, please, please. Nzaruke, mbabarira. Mugende urugendo rwiza, ntugende.